Mwaramutse, Yesu ashimwe. Turi kuri channel ya Gusenga by Mame Ebenezer. Rero ndagushuhuje, shalom mu gihugu cyose uherereyemo, shalom shalom. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Ebenezer. Karibu dusenge muri iki gitondo, dushyire Yesu hejuru. Uca inzira, uca inzira. Yesu, uca inzira iki gitondo. Uca inzira, niwe wenyine uca inzira bikemera. Uca inzira, ibibazo byose Yesu, ndetse nabuze igisubizo. Uca inzira, ibibazo bingose, ndetse nabuze igisubizo. Turagutakiye Mana, ariko turahamya yuko ari wowe uca inzira. Ibibazo bingose, ndetse nabuze igisubizo. Uca inzira, ibibazo bingose, ndetse nabuze igisubizo. Uca inzira, senya imisozi Yesu, ukenye ibihome, imbaraga z'igitangaza, senya imisozi, usenya ibihome, imbaraga z'igitangaza, senyura imisozi Yesu, usenya ibihome, imbaraga z'igitangaza. Nta rimwe, nta kimwe Mana cyakunanira. Turahagaze inzira. Ducira inzira iki gitondo Mana, ducira inzira mu buzima bwacu Mana, ducira inzira hari imisozi ihagaze imbere yacu Mwami. Ducira inzira, uca inzira, sinzi ukuntu ubikora, sinzi ukuntu ubikora. Haleluya, haleluya, sinzi ukuntu ubikora, sinzi ukuntu ubikora, sinzi ukuntu ubikora, sinzi ukuntu ubikora, sinzi ukuntu ubikora. Birahambaye gusa, birahambaye gusa, birahambaye. Haleluya. Uca inzira. Ca inzira Yesu, ni wowe uca inzira bikemera. Ndagushimiye. Wigeze guca inzira mu buzima bwacu turakubona. Turagushimye, dutangiye dushima. Turakuramya, turagusingiza. Nubwo uyu munsi hakiriho imisozi, turi kukwinginga ngo dutabare muri ibi bihe byo gusenga, muri aka kanya ko gusenga, muri iyi minsi abantu turi gusenga, tukwinginga Mwami ngo uce inzira nanone, ngo uce inzira Mwami, ngo wongere uce inzira, wongere uhaguruke udutabare. Ntabwo tuzi uko ubigenza, imbaraga zawe Mana, imbaraga zawe. Turahagaze wowe ngo uce inzira, twanze kwirwanira wowe ngo uturwanirire, turagutabaje ngo udutabare, tukwikubise imbere ngo utugirire neza. Haleluya. Haleluya! Turagushimiye, we mutabazi wacu. Turagushimiye ko wemeye kudutabara. Turagushimiye ko waje kudutabara. Turagushimiye ko udushyiriyeho ubutabazi. Turagushimiye ko umanukanye ubutabazi. Turagushimiye, Mwami. Shimwa, shimwa, izina ryawe nirishimwe. Ntituzi uko ubikora, inzira zawe zirenga igihumbi. Ntituzi uko ubikora, ariko uradutabara. Ni wowe uzi uko uri bubigenze, ni wowe uzi aho uri buce. Yayiwe we, twe turahagaze ngo we ngo ukore. Twe turagutegereje we ngo ukore. Twe turakwizeye ngo ukore. Twe turabiguhaye ngo ukore. Yesu, Yesu, niwe tugukoreje byose ngo ukore. Mwuka Wera w'Imana, haguruka, haguruka, ukore, ukore. Haleluya! Izina ryawe ni ryiza, Mana, mu isi yose. Icyubahiro kibe cyawe. Amen. Reka dusome Zaburi ya 40, umurongo wa 18. Yego, Zaburi ya 40, umurongo wa 18, aravuga ngo: "Icyakora njyewe ndi umunyamubabaro n'umukene, ariko Uwiteka anyitaho. Ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Mana, ntutinde." Hareruya! Icyakora njyewe ndi umunyamubabaro n'umukene, ariko Uwiteka anyitaho. Ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Mana, ntutinde. Reka nongere ndisome, ntushyiremo Yesu. Icyakora njyewe ndi umunyamubabaro n'umukene, ariko Yesu anyitaho. Ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Yesu wanjye, ntutinde. Haleluya! Reka nshyiremo Umwuka Wera. Icyakora njyeweho ndi umunyamubabaro n'umukene, ariko Mwuka Wera anyitaho, akamfasha. Erega nyine twatangiye gusenga, ubwo nyine turi gusenga, turi kwatura ijambo dusenga. Ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Mwuka Wera w'Imana, ntutinde. Hareruya! Data wa twese, turi imbere yawe. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo uce inzira. Hari ibintu bitubabaje biri imbere yacu, hari ibintu biduteye umubabaro mu buzima bwacu. Turagutabaje ngo dutabare, Mana. Turagutabaje ngo tugarukeho, Mana. Turagutabaje ngo twiyereke, Mana. Tuguhungiyeho, we mutabazi. Tumara umubabaro. Byari bitumye tubabara, byari bitumye imitima yacu yuzura umubabaro, ibyo twabonaga tuburiye igisubizo, ibyo twabonaga tuburiye inzira. Ca inzira, Mwami. Ibyo byose bikadutera akababaro. Ca inzira iyi misozi yari ihagaze imbere yacu, tukabura uko tubigenza. Ca inzira, Mwami, iritagurike. Ca inzira, Mwami, uyimareho. Ca inzira, Mwami, uyivaneho. Yesu, abacaga mu butayu, ca inzira, Mwami, wurangire mu izina rya Yesu. Uyu musozi w'ubukene, ca inzira. Hari ubukene bwo mu mutima, hari ubukene bwo mu mwuka, ariko Uwiteka, uyu wagiye utwitaho muri ibyo misozi, muri ibyo bihanamanga, muri izo nzira z'ibizigo, wagiye utwitaho, Mana. Muri ubwo bukene wagiye utwitaho, ntacyo tugushinja, ariko ni wowe, ni wowe, ni wowe mutabazi wacu. Wadutabara ukamaraho uyu musozi w'ubukene, wadutabara ukatugirira ubuntu, wadutabara ukamaraho imisozi iri mu buzima bwacu, wadutabara ukatugarukaho, wadutabara ukatuvugira, wadutabara, Yesu, watugarukaho. Mutabazi, mutabazi wacu Yesu, ca inzira, ca inzira, ca inzira. Buri wese icyo akennye ukimuhe. Ca inzira, shyiraho inzira yo gutabarirwamo, shyiraho inzira yo gutsindiramo, shyiraho inzira yo kubisohokamo, shyiraho inzira yo kunesherezwa, shyiraho inzira mu buryo bwose, Mwami. Mu buryo bw'umwuka ushyireho inzira, mu buryo bw'ibifatika, mu isi y'ibifatika ushyireho inzira. Haleluya! Ducira inzira, ducira inzira, Mwami, ducira inzira y'umusozi. Yesu we, ukemuke mu buzima bwacu. Ducira inzira iyi misozi yari itumye abantu bagira umubabaro, bagira agahinda. Oh Yesu, Yesu, iyi misozi yari ihagurukanye n'indi misozi yari yishamikiyeho, niwe wayirangiza, Mwami. Uca inzira, uca inzira, Mana we, uca inzira. Ibibazo mfite ndetse nabuze ibisubizo, uca inzira, Yesu. Senyura imisozi yo, usenye ibihome, imbaraga z'igitanga, imbaraga zawe Yesu, imbaraga zawe Yesu, imbaraga zawe Yesu. Dutabare Yesu, dutabare Yesu, Mukiza wacu, dukize, dukize Yesu, dukize, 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 dukize akababaro k'ibibazo, aho tutaburi kubonera inzira, dukize Yesu, aho ibyo dutegereje igihe kirekire, amasezerano, dukize Yesu, dukize mu gihe nk'iki, dukize muri ibi bihugu, buri wese n'igihugu aherereyemo, dukize Mwami, dukize Mwami, dukize, dukize, kiza amazina yacu, dukize, kiza ibiganza byacu, dukize, kiza amaguru yacu, kiza, kiza, kiza mu mwuka wacu, kiza buri kintu kiri biri mu mwuka, ibirwanira mu mwuka, dukize Yesu, dukize Yesu, tuguhungiyeho, dukize ubu nonaha, dukize, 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 senya buri musozi maze dutambukire mu mahoro. Mukiza mwiza, ntutinde, ntutinde Yesu, ntutinde, niwe mutabazi dufite, ntutinde, Satani yatubera buguri, ntutinde Mwami, yewe Yesu we, ntutinde, banguka, banguka ubu nonaha, ubu tukiri ku mavi, tuvushirize imvura y'umugisha, ubu tukiri ku mavi, turengere, ubu tukiri ku mavi, dukenure mu mwuka, dukenure mu mitima, dukenure mu mibiri, dukenure, dukenure, hano hose hari ubukene Yesu, imisozi yari iduteye akababaro, Yesu, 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 niwe dushyizemo ibyiringiro byacu, dushyizemo kwizera kwacu muri iki gitondo, turakwizeye kutumaza umubabaro, kandi ntutinde, buri saha y'uyu munsi ujye ubanguka rwose, haleluya, haleluya, buri munota w'uyu munsi ujye ubanguka, ibyo utasizeho ibyo byose biveho, imisozi yashyizweho n'abantu iritagurike, imisozi yashyizweho n'ibihe biritagurike, imisozi yashyizweho na Satani ubwe n'abadayimoni biritagurike, ibisozi bya karande byari duhagaze imbere byazanywe na karande, impamvu yose yari yubatse imisozi imbere yacu, gahunda yose yari yubatse imisozi imbere yacu, ibyo byose mu bwoko bwabyo byose biritagurike mu izina rya Yesu. Urakoze Mana kutugirira neza kandi kudatinze, urabangutse kuturengera, urabangutse kudutabara, iwe ndagushimiye Mwami, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Asante Yesu, wowe mutabazi wacu, ni wowe mutabazi wacu, tugufite Yesu ntitwifuza undi murengezi, ugize neza, urakoze Papa, natwe tuzagushima, tuzamanika amabendera yacu tuvuga ngo Uwiteka yatumaze umubabaro, tuvuga ngo Uwiteka yatumaze ubukene, Uwiteka yaradutungishije, Uwiteka yatugarutse, tuvuga ngo Uwiteka aribuka. Urakoze Mwami. Amen, amen. Shalom, shalom, umunsi mwiza. Niba utarakora subscribe, ukore subscribe kandi ukore na share cyangwa se partage. Umunsi mwiza, shalom.